bagiye muri tekinike yiyambuye ubusa yiyambuye ubusa aramubwira ati sheri ngiye muri dushe ngiye koga twogane ashyira telefone ukuntu hariya arayibamba neza arayitekinika neza telefone ku buryo umugabo nawe amureba neza ahereye hasi agira ati sheri wabibonye uko nzi koga sheri rega ndagukunda cyane reba turi umukunzi ndakumbuye gusa hanyuma akaza kugera ahagera mu gikorwa cyo kurangiza ndi umuntu mukuru kubivuga nta soni binteye kuko kuvuga ibyaha by'abanyabyaha byo ntabwo ari ikintu kigomba kudutera isoni ariko ni indaya ni inshinzi ni wa muntu mbese mu yandi magambo indangagaciro na kirazira we ntabyitayeho by'abanyarwandakazi nawe uburayo umuziho ni umudamu ukoresha ubusikama bwinshi yariye abanyamerika arabumutsa arya abongereza arabumutsa arya abahorandi ababirigi abaki bose uyu mudamu mu yandi magambo nagaca mu nkoko ariko kandi ngo yakunze guca ku isimbi kenshi yigisha iby'urukundo ariko gakigisha ibyo adakora kandi ngatwara abagabo b'abandi kandi uyu mudamu ngo yatandukanye n'abagabo benshi ubashobora kuba ageze muri 5 n'abagore 2 batandukanye kandi bose video zabo zahuriye ku mugabo umwe ariko mu buryo umwe atazi basangiraga umugabo umwe mu buryo bwa video call ariko mu buryo umwe atazi n'undi atazi nabo baraza gutungurwa byose ari kwikinisha yateye agatebe kuntuza ku kaguru yateye akaguru kuntuza ku kaguru k'igitanda none agahita atangira gufata intoki ziwe agatangira kuzikoresha mu bwambure bwiwe. Wakomoje kuri mama Charlene ndetse na Mutesi na amashusho yabo twe biracyaducanga kuko no muri kiganiro bakomojeho bashakanye ari umusore mama Charlene amukurira inda y'amezi 6 icyo gita kinabatandukanya ahita kubitana na papa Charlene wanyawe afata mama Charlene ari kumuca inyuma ubwo Charlene yari afite amezi 9 werekezwaga n'abasirikare 7 wari werekezwa n'abasirikare 7 mu rugo agiye mu rugo yari afite ubushobozi bwo kuba gendo wiwe nawe nuwanye kugeza iteka ryose nge nabonye umukunzi mwiza atarumudiyasipora ajya ndindi byago byose biza kuri midiya ayiwe pawi mandiko yasireto hanyuma rero uyu mugore ni umudamu wigishije abantu urukundo kuri social media yego ni umudamu wigaruriye imitima y'abagabo benshi n'abagore benshi kuri social media yego ni umudamu uvuga amagambo y'uburyarya asosa ariko yagera mu kanwa agahinduka umuravumba mu yandi magambo yo wumva ijambo riri hanze ritinjiye mu kanwa ubwo mu kanwa ni mu mutima n'ibitekerezo n'imikorere asohora ijambo riri hanze ariko imbere ibyo avuga si byo akora. Uyu mudamu rero yakundanye n'abagabo benshi bo muri social media baba diaspora yego abo muri Amerika abo mu Bwongereza abo muri Canada abo mu Busuwisi abo muri Suwede abo mu Buholandi benshi batandukanye nabo mu Rwanda bamwe muri bo baragerageje nuko ariko hari cyagiye kivamo nyuma yaho hari cyavuyemo mu Rwanda bitewe n'impamvu imwe cyangwa iyindi mu bagabo bo mu Rwanda yego mwandi aba diaspora barananiwe bivugwa yuko mu Rwanda hari umugabo umwe ushobora kuba yaratsindiye yarateye igitego mu igori yego ku buryo no guhabwa igikombe bitagora kandi uyu mugore akunda kuba muri Kigali ariko ni umudamu uba mu ntara y'Iburasirazuba wabyumvise yego
akunda kuza muri Kigali agaca ku Isimbi ariko ntaherutse ku Isimbi ashobora kuba yarashwanye na Sabe bitewe n'impamvu imwe cyangwa se iyindi ariko bivugwa yuko aturi burasirazuba bw'u Rwanda yego wabyumvise gushaka washakira za Bugesera ugashakira za Rwamagana burasirazuba bw'u Rwanda ni gukomeza za Bugesera Kayonza gutyo muri